mutwe w'umukozi ashaka kunsengera ngo ngiye ku kazi, tukajya turyamana rwihishwa, ariko uko iminsi ihita umuzamu wakoraga mu rugo iwanjye aza kutuvumbura. Kwikura muri uwo mutego byarangoye, byaje kunsaba kubwiza umugore wanjye ukuri mbifashijwemo n'umuzamu. Ubwo ibyo byambagaho, urukundo rwaragumanaga hagati ya Pete na Manzi, inshuti za hafi z'umuryango wanjye. Hari nguko iyo ngaho zimpere ugiye kumva kugusabira ega nuko wenda mwe mwamwara zitanzemo buriya ariko aba ari ibisanzwe icyo musabwa ni ukubyiyumvisha ubundi ukanategura umugabo wenda icyagorana nizanshinga numva numva bavuga ngeze mu rugo ariko nyine nuko ingo z'iki gihe nazo zamenye ibyazo umuntu nyine aba agomba kwitwararika nyine ariko nawe ugomba kubikora tugomba kuba abagabo uko byagenda kose tunasoma ingo ariko tukabuga kandi nuko nta buri mutonda abizi ariko cyagira uko uvuga kera nibuka tujya kunywa ukagenda utwibeta gake gake nsitumye ahantu wanyereye oya ubungubu bwari ubwo mu bwana nyine ugenda bushira nyine umuntu akabumva kariya kantu nakibuka kandi ukagenda kandi washyushye ariko wajya kubona wamuje muri hehe ariko buriya nanjye ari ahantu nageraga buriya nkiseka rwose uyu ni ngewe kweri gusa nyine ndishimye ndishimye kongera guhura nawe nabuze fone hado Aneti, umeze ute? Umeze neza. Amakuru? Amakuru ni meza. Umeze nyinshi ko wanyanze. Shase, nari ntaramenyera akazi nagiyemo, sinabikubwiye ko nabonye akandi kazi se. Ego yarabimbwiye. Kuko abandi nakoraga bagiye muri Amerika. Sha, ni heza. Gusa ariko nta mafaranga bafite menshi bo umva ikintu gitumye mpaguma nakunze umugabo waho ngaho se ntabyo azamenya rero sha ni mwiza we ni mwiza umva nta nubwo nzava kubera we ubundi se uri he mu rugo bwagiye kwa rya bigabo byawe hari kaneti ngo ntabwo ugira uti gusa nta kibazo nariranye tujya nibera mu rugo wowe wihana n'uburaya bwawe aha mbabajwe n'uwo mu boskora gusa nyine nubwo badafite amafaranga sha urarya ugahaga n'umushyushya ntabwo baza kumbaza nibyo nyine reka mwaha ni ubukene bw'intoki kigali ndetse waba utabonye ayo kurya ukabona ayo guhamagara ariko ntabwo ari kumanywa yabuze ahubwo ni ukumaho telefone ariko ndashaka next time uzansure uzanye n'uwo mwari tumurebe aya ngomba kumuzana nka mukwega kandi uzi ko ashinguye ukamfasha no gutegura nyine kwa kumbyara ndahari ndahari kandi ndagushimiye kabisa waramfashije bikomeye waramfashije twarabanye urabizi ntabwo nabura kugufasha ubwo rero ngo nditeyari ahubwo ushaka kuvuga ejo tubupange rero ntabwo bikigoye ni abantu batanu wagusinyira bangahe bigahita birangira wowe ujye uza umunyereke ntabwo nzamuzana kandi vuba nta gihe kinini kiranyuramo ugomba kumuzana
mukaduhigira inama nyine nk'abantu nyine mwabigezemo imbere yacu tu andi mukuru andi makuru nyine ndaho akazi kaba kagenda gake gake nagenda savinga kugira ngo nyine niyo proje umuntu azayikora irangire ubundi no mu rugo naribi ababyeyi nyine baraho umuntu abafasha uko ashoboye You must remember me because you took a good vine as a reason. Hey, Jack, I was saying, Oh, my face. Yeah, I was saying, I'm vine and vocalia. It was a fresh. Yeah, she means it. Shall I go to the third time? Do Koraka Pung come here? Come here, come here. I'm giving another idea. I saw. Yeah, Frank, I hate to go for a shack. We have here. Don't you, ndakumviriza bibikise ngo uturumbutse hari yo ari kwa Mariki siko kazi cinzwe zura ko kujya hari n'ikintu igikigega ahubwo wowe wikangije nanya mbona ngenda aho ahago ngenda aho nabyo nakumvira nyine wumvise iki uri cyane cyane ahwitunze rero hakaje mwagakoze nka guhera iki kwari kunyumviriza hari ntabwo nakumviye uzo ubwo naza kumviriza iki ubwo ufite ibintu umuntu yakumvira undi ni akanyoko bujanjye ntabwo nshinzwe ntabwo ufite nakumvira cyose ubwo waza mu gihugu gifite amahanga nta muntu nzi ntabwo nzi wabimuka ntabwo zifuza no kubikora cyane wenda yego ahubwo se madamu wawe hajya aba yagiye ku kazi eee madamu wawe yagiye ku kazi ariko uno munsi atunze gutaha sinzi ikibazo yagize ariko ubundi wabagahagije ubwo se ntabwo musuhuza kwezi mbuga nshaka kumusuhuza nyamubona nyine ntaruka cyagiye nyine mu bukwe bwanyu next time unoza uzaniguze asanga hari ahabaye twereke dore azakora eee nazanye na muzaho zigahanga na gutyo eee si ngombwa turi umugabo yaragiye mu mazakiya nyinshi cyane eee ari ngombwa kugira ko abantu bahuye utamuye ko yagiye eee ngombwa kugira inama kuko abona uza n'umugore hari abasore bacyaye amaso ngomba kuba amaso mbese ntayo nkazi muhata uyazangana nkaba umugore wariye ikibazo cyo kibura reka bari ishema ry'umugabo umugore wariye ikibazo cyo kibura icyo cyo umugore muze kurya rwatsimbaza n'umuntu ushaka banza ushaka bita urabona rero twari duhuye nashye hari umuntu abona niwe bya stress akazi kandi ko nagira mu rugo nyine buriya nzagaruka nyine yanze ubereke ubundi nyine za projekt zikomeze nanjye ndebe ko nawe umugabo nkawe kabisa byari byiza guhura nawe kamugeze kamurenze amarembo eee nta kibazo rwose nshakuse nyine wumve ngo amapi kongera kubona kabisa eee wabona umeze neza na papi Shantai, ubu ukora amasuku se baramutse neza gira vuba nze nkure ndabona bwakire nta kibazo utarebo Musoro
Kongo kumeza ngabanye mu arimo gukora mu cyo. Abantu kaje bashaka icyo gikonje kibi. Eh. I'm going to go to the house. Kazi na kazi nabyo kuba tuba tuziranye nabyo kaba tuziranye nabyo biraho bana kumenya kumva ko nyine watumye mbona akazi nkura uwameshije akazi nyine ukazamukira mushaka kuzamukira mu bindi wapi ntabwo byava Urakoze cyane ngo nyine uzambwira nyine n'ubujya muri gahunda nanjye ndi ready. Yeah, nta kibazo. Bye. Sawa. Uza nyuma uri mu ijoro. Gusa nyine ku mabuja wawe yagiye muri trip. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
sinepo kaba ari hanze bwo cyo rumwikanga ah uri hanze gusa nyine ni kuno umuntu wanga ini tema yakinje kuko bizajya kumanga kurya wo ugeze banikira cyo se sasita tetereke ariko Ah, Kitty. Mais c'est vite, hein? Mais c'est net. Ah, t'as pas une cigarette, mais ça coule. Mais bon. Non, rien. Ah, ça, non, je coule, vanine. Non, je coule, va, rigaunda. On a coulé un agua, ma gare. Ndakubwiye ibintu by'akazi nagira ngo tubiganire. Kaje nawe. Ya, nta kazi nyine niko tuba turi kugakora. Gusa nyine nagira ngo ngere mu rugo narebe nta ndi kuba iki. Okay. None se bimeze bite? Sato. Aragiye urabura iki? Naraguhamagaye. Mbanga kuyo ya nyine warambuze bishanga hamwe nari nzi narana havuye ariko ndi hafi yaho ya by the way kusiga tu yana iza kabisa no kuri cyane ya none se bimeze gute ngari mama cyane bose atega gafuriti nyine cyo kunda nabo cyo takatinda sije se atega sose So, kako tashyiramo ubunyobwa? Ubunyobwa ntabwo ari so. Kama mezi ntari bwo turavugana n'ibishyimbo. Sente kugufasha se. Kugufasha kama mezi ndumva ntangiye kumira ku mbere. Jya gukora ibintu, turavugana. Nuhisha. Tureba ibyo ari byo. Ko neye neza nakora siporo n'ubuzima nabakoze siporo yo kunywa ya sinzi ngo imeze nabaho ako sinzi n'impamvu